gose navuga ahanini nge narakundwaga cyane kubera uburyo wenda nari nteyemo niko navuga ego mwisi cyangwa mu rugo hashobora kuzamo utuntu tutari twiza hagati yanyu mwembi ariko utwo tuntu ntago ntanaga igikuba kiba cyacitse hamwe no gusenga imana bundi niyo yubaka urugo rero urugo ntago ari ahantu nanone wahita uvuga ngo kare akantu tujye tuvuga ngo ni ijuru rito ariko ribamo n'isi byose bisa n'ibivangiyemo hari igihe biba byiza hari n'igihe bitaba byiza ariko nanone bitabaye byiza uba ugomba guhamagara imana yaguhaye rwa rugo ukayibwira uti imana none ko wampaye adresse bigende gute ka adresse yanjye iri kwangirika jya ntekereza ku rukundo rwawe Yesu we nta warondora uko rungana Yesu we nashatse umunzani warupima sinawubona usumba ukwezi rusumba izuba n'inyanja ni wowe nabonye Yesu we intambara zanjye ni wowe uzirwana uko zingana ushimwe Yesu we umutima wanjye urabyibutse mana we fatikanyije n'ibizima kukuranya ikibazo icyo ngicyo gikomeye uwo muntu ariko abafite ikibazo kimeze nka gitubwo umuntu abafite ikibazo gikomeye ntabwo nzi uburyo nagisobanura ariko umumama buriya n'icyubahiro gikomeye kuba witwa mama w'umuntu kuba warabyaye ukitwa mama w'umuntu ukwiye hari icyiciro uba waravuyemo hari n'icyuba ugezemo ukwiye kubaha aho hantu uri nawe ubwawe kandi utiretse ukiyubaha rero abantu nyine ni uko biragoye kuko turi mu isi igomba kubamo ibyo bintu byose ariko abantu babikora gutyo ntabwo biba ari byiza usibye ko buri muntu agira igihe cye buriya nawe hari igihe kizagira bakabivaho bakumva ko icyo ngicyo ari cyo cyari gikwiriye ariko uko ntekereza mama w'umuntu yakabaye mama w'umuntu kumva ko icyo cyubahiro nawe ubwawe ugifiringa kuba uri mama w'umuntu wambaye neza urikwije uburyo umuntu wese akubona akavuga uyu muntu yambaye neza kandi ibyo biba biryoshye kuruta uko umuntu wese yakubona akikanga akavuga uriya muntu yambaye gute ndetse reka nizere ko mumeze neza cyane nizere kandi ko mukomeye cyane muri amahoro natwe nuko turakomeye turashima nyagasani wowe utameze neza kubw'impamvu z'ubuzima ihangane n'isi niko imera n'umunsi tuba tumeze neza ejo tukamera nabi ariko ibi byose waba urimo bijye bikuzanira gushima imana niko abasenga tubwirwa ariko ugomba kubyizera kandi ukanabikoresha ntuzajye ubibwirwa gusa ugerageza no kubibamo ibihe byaba bigusatiriye bijye birushaho kukwegereza imana kurushaho kuyiguhungisha kuri sikirini zacu tugiye kuganira na Isabelle ni umuhanzi aza kubibwira ariko turaganira kuri byinshi bitandukanye murabona nyine kateze ategeye mbere bavanga urugori ariko ni igitambaro urabona ko nyine ari umubyeyi uberewe rwose izo petero kwakiriye murakoze cyane turashima imana ishimwe cyane ndamahoro nibyo nanjye ndabibona pe umwaka utangiye neza wowe nawe utangiye neza ego hajemo akantu ko kurwara ariko ndashima imana ko ndi amahoro ndumva ameze neza ubungubu mba umeze neza nta kibazo ameze neza yego sabe nubundi nakwakiriye nk'umukristo mbere yuko dukomeza ikiganiro reka ngusabe ubanza dushyira imbere y'imana imana turagushimye turaguhimbaje tugushimiye ineza yawe tugushimiye umuteguro wawe mwiza kuri twebwe wagiye ubana natwe mu bihe bitandukanye n'uyu munsi wemeye ko tugeze amasadume ku mukabazima izina ryawe nirihabwe icyubahiro mana rero tugiye kuganira tugiye kukuvuga tugiye kuvuga imirimo yawe tugiye kuvuga ibyo wagiye ukora mu buzima bwacu reka uze ubane natwe tuvuge izina ryawe kandi nawe aho uri bikubere umubavu guhumurira neza
turakwinginze ngo uzubane natwe kuva dutangiye kandi uze no kudufasha gusoza amahoro izina ryawe rishyirwe hejuru none n'iteka ryose amen amen Imana ishimwe kabisa amen ikaze kuri baraka rero murakoze cyane baraka ndabakunda cyane murakoze ko muri umwanya yego natwe wakoze kuduha umwanya wawe isabe ari abantu badukurikiye na imbabwe ngurumanzi baraza kubona link ya ipininze hano hasi abashaka kureba ibihangano byawe cyangwa n'indirimbo zawe baraza kuzibona hano ari umuntu urukutira bata ariko se nano tuye umukecuru ibimba shaje nibyo ariko nanone ntabwo ndagera mu cyiciro cyo gusaza ntabwo ndagera mu cyiciro cyo gusaza kandi nabwo niyo naba nshaje numva nanabyifuza ko nzageza mu bukecuru bwanjye nkiririmba kuko nahereye mu bwana ndashaka no kuzarinda nsaza nkirimo kuririmba rero urumva ndi mu rugendo n'ubundi rwerekeza aho ngaho Isabella mwamubonye ukumva ari kwifuza ko n'ubundi mu busaza bwe cyangwa se mu gusaza kwe yazabaririmbira Imana nanimvuze nti ntago nabivuga kubw'imyaka ubwo umuntu kureba ingano nyine tafuga ati dushobora kuvuga byose na Kristo duhimbara amen nibyo hanyuma Isabelle umuntu udukurikiye aka kanya ukurikiye amashusho ya Baraka TV hari umuntu ukureba hari abantu bajya batanga ubuhamya akavango Imana yampaye inyama Imana yongereye umubiri ibintu nk'ibyo Isabelle kugira ngo mbe uri Isabelle tuza gutunga kamera Isabelle ubundi yakuza ate yakurira he ubuzima bwa Isabelle kuva ari umwana kugera Yesu ubu ngubu kuko hari byinshi ushobora kuba waranyuzemo bishyitaza ubuzima bwawe hari byinshi aho yanabi byari kuba bituma izisa n'umuntu tutariho ku bantu benshi turabizi hari byinshi bya kabaye bituma izisa n'umuntu tudateze igitambaro tukubona nk'umubyeyi ariko Imana ikaba yaragushoboje kandi ikaba ikigushoboza tugiye kwiganana na Isabelle rero Isabelle no umwana wavutse nk'abandi bana avukira amezi 9 mvukira hano iburasirazuba ahana abantu bita ngo ni kibunga ariko ubu ngubu ntago kibunga ikivugwa cyane ni mu karere ka Ngoma aho bita mu murenge wa Remera ntago wari uturanye n'abarozi benshi oya ntago ntago mbazi uko abandi babyumva nanjye niko nabyumvaga bino bivuga by'agataro n'ibiki wapi bishobora kuba biba kure y'iwacu wenda cyane simbizi nanjye mbyumva nka gutyo ntago mbizi nabyumvaga gutyo nkuko abandi babyumva hanyuma mvuka mu muryango w'abana barindwi mvuka ndi umwana wa gatanu tuvuka turi abakobwa babiri n'abahungu batanu turashima Imana y'amahoro ko turiho turi batandatu wa karindwi Imana aramuhamagaye ariko uko turi twese turashima Imana hanyuma Isabelle nakuze bisanzwe nk'abandi bose ariko nkura mfite uwo muhamagaro wo kuririmbira Imana kuva ndi umwana nkajya ndirimba amakorali y'abantu bakuru ariko biza kugera igihe ndiga nkaririmba amakorali yo ku ishuri ndarangiza kwiga njya mu kazi ndakora aho nkaviriyemo ntangira gutekereza uburyo noneho nakora nabo muhanzi kuko nakuze numva ari izo nzozi zanjye numva ari cyo nshaka kuzakora hanyuma Imana iranamfasha ishyigikira inzozi zanjye nkahora nsenga Imana nyibwira ngo Mana uzamfashe ikintu kiza uzankorera nkumva ndanyuzwe n'umutima wanjye wose nuko nzaba umuhanzi hanyuma najyaga ndirimba mu rusengero gutya bisanzwe mu rusengero bakamba indirimbo nyine nk'abandi bose uko batangira ariko ntarabona uburyo n'ubushobozi bwo kuba najya muri studio ngo nkore ahanini nta nubwo ari uko uburyo wenda bwari bubuze mu bifatika by'amafaranga ntabwo ari uko bwari bubuze ahubwo byari imyumvire wenda y'ahantu nabaga mu rugo kubyumva byari bigoranye nyine urumva ahantu mu cyaro kumva ngo umwana w'umukobwa agiye muri studio ntago bo
babishyikira n'ukuntu twakoze tuvuga ngo abana ngo babakobwa bagiye kuririmba ni ihame ko basambanywa birumvikana hanyuma rero urumva kubyumvisha umubyeyi byabaga bisa n'ibintu bigoye kandi uzikari na uri busabe ubufasha bwo kujya muri iyo studio ariko nka hamwe no gusenga nkajya mvuga ngo mana uzamfashe uzashyigikira inzozi zanjye rero kubira ko nakuze nsenga nakuze ndirimba ego ibyageraga ku bandi nange byangeragaho nkuko nabandi bose bibageraho bari babaga bari muri icyo kiciro cyangwa bari muri icyo kiciro abakobwa cyangwa abasore ariko Imana yaranshyigikiye iyo uvuze ngo ibyageraga ku bandi hari byaba kugezaho ni nk'ibi byinshi urumva kimwe n'abandi bose abakobwa n'abasore hari ubuzima bacamo hari ubuzima bacamo bwo gukunda bwo gukundwa bwo kwangwa nabyo bibaho ibyo rero byose nange byangeragaho wowe waranzwe cyangwa warakundwaga ubwo se navuga ahanini njye narakundwaga cyane kubera uburyo wenda nari nteyemo niko navuga nari umuntu wese wambonaga yarankundaga kubera ko nari nzi kubana na buri muntu wese abantu tuziranye bashobora kubivuga abo tuziranye hari abo twiganye hari abo twakoranye ahantu za Nyagatare hari abantu benshi tuziranye abo twasenganye abo twagendanaga abana twakoranye barabizi cyane nari umuntu ushobora kugira no ku muntu dufitanye ikibazo nkaba nzi ukuntu ndi bumwitwara imbere ku buryo yongera akambana nk'umuntu mwiza kandi mu buzima bwanjye nakuze nzi yuko kugirana n'umuntu ikibazo atari ukubyerekana hanze kandi na n'iyi saha niko nteye ubu nshobora kuba naje hano dufitanye ikibazo ikiganiro cyarangira usibye ko nanone ikimana yanyunguyeho maze gukura wenda nkiri umwana bwo urumva byabaga birimo n'ubwana ariko maze gukura hari ikimana yanyigishije gusaba imbabazi naho njyewe naba nta gukoreye ikosa ari wowe wari inkoreye aho kugira ngo tubane dufitanye icyo kibazo ubu bwo ndi umuntu mukuru kamemo ndakwegera nkakubwira dufitanye ikibazo ukambabarira cyangwa nanjye nkakubabarira naho wowe utambabarira njye mba nabohotse ku giti cyanjye rero ibyo byatumye nkura umuntu ukundwa cyane n'ingeri izo arizo zose ariko nyine birumvikana nk'umukobwa w'inkumi n'abasore barankundaga Okay, ahantu nza kugucumuza mwa kino kiganiro uze kumbabarira aho nkubaza ikibazo ukumva nyine ndagucumuje rwose uzi twitumbabara nk'ikikubaza umura ntakibazo ukuze utyo rero uti abasore barankundaga ukabijyana n'ubundi mu kazi ukora ka buri munsi ko kuririmba yaba arimbyi ba gospel ndetse n'ababivuga bakavuga ngo aba producer cyangwa se abankorera indirimbo bansabaga ko tubonana bakansaba kujya gutora indirimbo ati indirimbo yanjye yawe yarangiye rero uze kuza kwireba mu rugo nayicyuye ntago byageze bikoreye imbogamizi ibyo byose ibyo bintu ntago byambereye imbogamizi mu by'ukuri ibyanjye bishobore kuba bitandukanye n'iby'abandi njye urumva Imana wenda yabonaga ko nshobora kuba umuhanzi brase nabyita gutera nko kuba umuhanzi imbere y'igihe wenda wenda ibyo byose bikangeraho ariko Imana yakoreye mu gihe cyayo impa kuba umuhanzi producer wankoreye bwa mbere indirimbo ya mbere kugeza izi saha niwe mutware wanjye ntago rero nigeze njye mpura n'ibyo bintu abahanzi bahuye nabyo mbese nifuza kuzagira ikiganiro kumwe n'umutware wanjye yego sha rwose pe nawe kandi mpora mbimushimira umunsi ku munsi ko atigeze amfata kimwe wenda amfata nk'uko abo ba producer bandi nabyumvaga cyangwa uko nari narabyisetinzemo wenda ngo ankoreshe nk'ibyo ngibyo abandi wenda bakoraga ni ukuri Imana yabanye nawe muri icyo gihe kuko birumvikana yari umusore nanjye ndi inkumi ntago mvuze ko wenda ari byo yakoraga cyangwa se yari bubikore ariko nanone simbizi byari bumubeho kuko nawe yari umuntu rero Imana yaranshyigikiye kugeza ku munota wa nyuma kugera ubwo mpuye na producer duhura mu buryo butangaje nabwo kuko Imana yari yarateguye ko wenda ari we
uzangeza ku nzozi zanjye byaciye mu bintu bigoye ariko kandi nari bigera kuri we turahura ambira producer mwiza nyine urumva ubwiza bwe nahise mbona kuva uwo munsi kugeza izisa tunasinya katagomba kugusinya Imana yabisinye Imana yabisinye kubera ko Imana isinye ibyo twayishyiriye imaze kuza dosiye urayishyira igasinya nanone kubera ko ngewe nakuze hari principe nagenderagaho yego kugira ngo uzashake umugabo kugira ngo nshake umugabo nari mfite ibintu ngenderaho kandi nkuko n'abandi bakobwa bose bajye babigenderaho nari mfite ibyo ngenderaho icyo ngiyeho nari mfite ibyo ngenderaho nk'umukozi w'Imana nari mfite ibyo ngenderaho nk'umukozi w'Imana nari mfite kuvuga ngo ndashaka umuhungu umeze gutya na gutya nkurikije umurimo nkora nkurikije intumbero ndiho nkurikije naho nifuza kugera nkurikije n'urugendo ndimo rujya mu ijuru nari mfite umuhungu nabwiye Imana kandi narabyandikaga hano nabaga ndi hose nubakoga kaye ndagafite akayibonetsamo icyifuzo cy'umugabo ushaka ni wambwiye nk'ibintu nka bitatu cy'umugabo wari wanditse usaba Imana nabwiye Imana najya nsenga ngira Imana kandi nge n'isaha iyo ngiye gusengera ikintu nge nkivuga mu izina nkaha Imana detaye kuko ni papa wanjye rero umwana yagiye kubwira papa aramubwira ndashaka iki Imana rero nayo ni umubyeyi wacu yumva ibyo tuyisaba kandi ego ibibizi iranabibona mbere yo kubiyibwira ariko ni byiza ko tunayerurira tukayibwiza ukuri kuko hari nk'igihe uvuga uti ndashaka umugabo nyine kaguha umugabo tu inabibona ko ari umugabo ariko wenda wo kazamubera undi ntutume abe umugabo nyamugabo ariko hari ukuntu werura ukabwira Imana uti ndashaka uyu nguyu Imana rero ireba wa muntu nawe ikazaguha uburyo n'ubushobozi bwo gushyigikira wa muntu kugira ngo akubere uwo wifuzaga rero njye nari narabwiye Imana ngo ndashaka mbere na mbere ndashaka umugabo gukorera ikindi ndashaka umugabo ntago na presezaga ngo azabe producer ariko naravugaga ngo azaba ari umuntu uzanyemerera kugera ku nzozi zanjye akunda kuririmba niyo yaba watabizi cyangwa atabikora uzame umugabo ubikunda kandi uzame umugabo mbohora kandi azaba umugabo nkunda ibyo nibyo nabwiraga Imana uko nsenze uko ngiye gutanga icyifuzo ibyo bintu nabivugaga Imana rero yumva cyane kuruta cyane nanyumva pe isubiza birenze ngira ngo ibyo nayisaba nyisaba umuntu uzi kuririmba cyangwa ukunda kuririmba ima producer kugira ngo byose bijye byuzuza guhitamo mu rushako byarakoroheye ukumva wari umwana w'umukobwa abasore bagukunda abagabo bagukunda noneho rero hari icyifuzo umukobwa bafite uzaho umugabo umeze gutya ariko akantu kajyanye n'ibintu ntago mujya mubura kugatambigamo urumva nyine n'abandi bakobwa bose bishobora kugorana ariko njyewe bisa n'ibitarangoye cyane kubera ko abandi bose harimo icyo batuzuzaga yabaga wenda nkunda ashobora no ku urumva abenshi babaga babizi ko nkunda ibyo bintu byo kuririmba nanabishaka kamemo nk'umuntu mwabaga mukunda nabaga ugomba kumubwira ngo nkunda ibi bintu yabaga bizi ariko simbone neza ukuntu yakira icyo kintu nawe wenda agahita anatambikamo akantu mbere na mbere agahita akubwira ati ubwo se umuhanzi umugore w'umuhanzi uzajya kwa producer nyine ukumva afite iyo dute ariko njyewe ahantu bitigeze bingorera nuko urumva nari mubonye ari producer rero yari yujuje ibyo nari nkeneye ntago nigeze inzu yaza pe ngo mvuge ngo yanga iki ego nyine ako kantu kazamo kubera ko biba ari ngombwa nanone ntago yavuga gutya pa ngo uhite umubwira ngo yego ako kantu nanone nyine ngira ngo niko turemye kaba kagomba kuzamo ngo ningira mwara rwo ntazicwa n'inzara urabanza nyine ukabireba ariko narabibonaga gye kwitazanyica
narabibonaga ko itazanyica nka kumenyewe nanatekerezaga ngo naho yanyica nzaririmba kandi nindirimba nzandi kuririmbira Imana yo mu ijoro izadutunga ntago rero byigeze bingora ntago ari ibintu byamvunye rwose zabe ugeze mu rushako abantu benshi iyo uganiriye n'umuntu uwo ari we wese nibura 95% ku ijana n'abantu badutinyishaho kugira batubwire ko aho tugana ari heza ugeze mu rushako byakugendeye bite njyewe rero bishoboke kuba biri butandukane n'iby'abandi uko buri muntu buriya avuga akurikije we yego njyewe rero ku giti cyanjye n'umuntu wese wanyigera nta nubwo namutinyisha ntago biba rwose ntago namutinyisha kubera yuko byambereye byiza byambereye byiza urumva ahantu wuzurije inzozi zawe ntago wabona ari habi ego mu isi cyangwa mu rugo hashobora kuzamo utuntu tutari twiza hagati yanyu mwembi ariko utwo tuntu ntago ntanaga igikuba kiba cyacitse hamwe no gusenga Imana bundi niyo yubaka urugo rero urugo ntago ari ahantu nanone wahita uvuga ngo kariya kantu tujye tuvuga ngo ni ijuru rito ariko ribamo n'isi byose bisa n'ibivangiyemo hari igihe biba byiza hari n'igihe bitaba byiza ariko nanone bitabaye byiza uba ugomba guhamagara Imana yaguhaye rwa rugo ukayibwira uti Imana none ko wampaye adresse bigende guteka adresse yanjye iri kwangirika rero Imana ndatekereza nta kintu itakora Imana rero njyewe yabigenje neza naho hazamo ibyo bindi cyangwa se akazamo utwo tubazo nk'utwo abandi bose bashobora kugira ariko igibana nanjye ikadushyigikira kuko urugo ni urw'abantu babiri ariko bitwa umuntu umwe rero umuntu umwe ndumva aka gatoki kababaye ikiganza cyose gihita kibabara rero biba bisaba ngo nimba kano kababaye ni gahite gakominikana naka ngaka kugira ngo bigire vuba na vuba bwa buribwe bugabanuke rero n'urugo nuko nguko bimeze umugabo kuganira nawe mukavuga ikibazo cyabaheho kigahita kirangira mugasubira mukajya mu ijuru rito nta kintu biba bitwaye ariko muvuye mu isi muvuye mu isi birumvikana muvuye muri iyo si birumvikana ariko nanone ariko nkomeza n'abantu bijya bibaho hari uhura n'iryo joro rikamubera ribi rikanakomeza nawe wo bibaho pe ntago nabivuga gutyo nirengagije ko hano hanze hari abandi biri kubaho cyangwa byabayeho cyangwa bizabaho twese turi abantu ariko buri gikuru no gusenga Imana n'uwo byanze agasenga agasenga cyane hari n'igihe Imana hari ibyo wenda ibivanyeho ntiwamenya kugira ngo ikurengere hari ibintu abantu benshi binjira wenda bateganya batabibona bikabagusha cyangwa se bikaba byatuma iryo juru ritaba ritoya kubera ibyo bagiye ateganya atabonye wowe hari ibyo wagiye mu rugo we expecting ukavanga iki ngiki ko byagenda kose ni ngombwa ariko uratubwira ibyo wabonye wagiye we expecting nibyo wagiye we expecting ntubibona ariko nibikugushe nibigukure muri rya juru rita ngereka nkubwiza ukuri njyewe njya mu rugo ikintu cya mbere nagiye numva ngomba kubona kandi uko byagenda kose ngomba kukibona ni umuziki sinkubeshye iby'amafaranga ntubimbwire ibyo kubyara byo numvaga Imana igomba kumpa umwana nari narisetinzemo ko Imana igomba kumpa umwana numvaga rero ibyo kubyara byo ntago ari ikintu nagiraga imbere cyane niyataza nari bukomeze nkasenga nkahamagara Imana ikampa umwana ariko nkubwije kuri njyewe nagiye numva umuziki ari cyo kintu ndeba gutya nshaka kandi narakibonye narakibonye ndacyakibona nzanakomeza kukibona rero ibirebana n'amafaranga n'iki ntabwo njye byandeba ntabwo byandebaga pe ese wamubyibushye kuva na kera uri umukobwa ntabwo nari mbyibushye yego sinari na muto cyane bikabije ariko ntago nari mbyibushye naho nabereye umugore ntago nari mbyibushye gutya ko umbona byaje kugeramo hagati 2018 2018 nkora impanuka ikomeye cyane ituma mara imyaka nicaye mu rugo na niyisa
na nubu nubwo nsho hari ibintu bura nta nakora hari nibyo ntakora hari urugendo nagenda hari nurwo ntagenda rero byatewe niyo mpanuka nimeze gutyo ukoze impanuka uri mu modoka ndi namaguru uri namaguru barakugonga barangonga uburyo nyine no munyifite shock ikomeye ariko imana yarandengeye imana yarandengeye n'ubu ngubu uko bwije nuko bukeye mbona ukuboko kwayo uko bwije nuko bukeye yego imana ishimwe cyane izakomeze inakurengere hanyuma Isabel uru muziki n'urugo bihuza ute njye mbona ntago bijya bingora ntago bijya bingora cyane kubera yuko bisa n'ibyuzuzanya urumva nari naje mu rugo numva umuziki ari wo ndeba cyane imbere urumva hanyuma rero byaje kumfasha n'ubundi ndabihuza kandi bigakunda menya ko mfite inshingano mu rugo nkanamenya ko n'uwo muziki kandi ngomba kuwukora rero mbona ngiye atari ntago bijya bimvanga ndajya muri studio nkaririmba naba ndi kuririmba izanjye ku giti cyanjye njya mbekinga abandi bahanzi nkajya mu yandi ma studio nkabipanga nkamenya umwanya wo kujya muri studio nkamenya umwanya wo kwita ku rugo rwanjye urumva njyewe kubera ko ari na wo murimo ubu ngubu navuga nkora ndabijera byose bigahura kandi bikagenda neza nta muhanzi wajya kureba abo bose baba baguteye gukunda kuririmba nawe wasanga wikundana na ba Bruce Melody nawe sinabura kubakunda ariko cyane nanone urumva bariya ntabakunda ariko nanone nkunda bari muri domaine yanjye abahanzi ba gospel ndabakunda pe abenshi cyane abo tuziranye cyane ndabakunda cyane nk'abandi bose nyine nanjye ngira abo nkunda ariko hari abantu bagiye batuma numva nshaka kuririmba nkanaririmba numva mvuga ngo mana ungejeje nka hariya nkaririmba nk'uriya muntu nyine nkajya ndeba ibintu akora ukuntu aririmba iki n'uburyo abihuza n'uko nawe yari umumama n'uburyo abihuza n'ukuntu yitwara namureba nkumva nyine ndamunezererewe nkumva nabande ndamukunda cyane nabande Liliane Kabaganza ariko aracyaba mu Rwanda Belgique ari aba muri Kenya mama nanjye indirimbo ze ndazikunda rwose Kabaganza ndamukunda cyane ni inshuti yanjye ndanamushoboje cyane mani mumugisha yego hanyuma rero tininjira mu muziki ariko nanone numvaga umuziki ntacyo uzahungabanya cyangwa se umuziki we wagira icyo wica ku rugo rwanjye sahizi magingo aya ngaya ufite indirimbo zingahe muri studio izasohotse n'izingahe nurangiza uhita unaturimbira indirimbo imwe ku zawe ukunda cyane kurusha izindi njyewe ubu kugeza izi saha indirimbo maze gukora indirimbo nyinshi maze gukora nka album ebyiri ariko ntago ndakora amashusho ari nyine ntago ndakora amashusho biri official ngo nkore amashusho ndi gukora utuntu two kuba nshize kuri YouTube gusa nari njye ntwikorera ariko muri uku kwezi kwa kabiri ku itariki 14 nzaba nashyize hanze indirimbo yanjye noneho biri official nzaba nashyize hanze indirimbo yanjye ubwo niyo ya mbere y'amashusho ngiye gukora izindi zose nari ntarakora ariko izo mfite zo ni nyinshi no muri studio mba mfitemo n'izindi nyinshi zikirimo ntarashyira hanze ariko maze kugira album zirenga hafi zirenga ebyiri sanga turirimbira birumvikana nk'umuhanzi ngomba kubaririmbira nkaririmba niyo ngiyo nzashyira hanze kugira ngo abantu bayimenye banayimenye iyo ndirimbo iravuga ngo ndabyibutse njya ntekereza ku rukundo rwawe Yesu we nta warondora uko rungana Yesu we nashatse umuzani warupima sinawubona usumba ukwezi rusumba izuba n'inyanja ni wowe nabonye Yesu we
zanje ni wowe uzirwana uko zingana. Ushimwe, ushimwe, ushimwe. Ushimwe, ushimwe, ushimwe Yesu we. Umutima wanjye urabyibutse mana we. Fatikanyije n'ibizima kukuramya. Ndanyuzwe, ndanyuzwe, ndanyuzwe. Niyo ngiyo. Yego. Indirimbo ya Isabel rwose mayisanga kuri YouTube channel none yitwa Isabel Official ni Isabel Jiri. Je nakaze na seke kubana. Ego nitwa Julienne. Niko nashatse gufata Isabel Jiri. Bajyeho indirimbo zanjye zose zose nyinshi nyinshi nyinshi. Niho bari gusa. Zahita kaze na kubusitare. Barumva gutya aribwo byoroshye. Kubera ko urumva n'ubundi urumva nanze gushyiraho Julienne ryose nshyiraho Jiri biroroshye rero nabyo numva nta kintu byaba bitwaye. Nanyuze ngo byaba byiza ushata agasino nyayo. Oya agasino ko ntabwo nakabona, ntabwo nakabona aba numva ngira amazina yoroshye. Isabelle ni izina ryoroshye ntabwo rero banumva ari ibintu byagora abantu cyane nkomeza gukoresha ayo ngayo nta kintu byaba bitwaye. Isabel, hanyuma mu gukura kwawe uri umwana w'umukobwa mugakurira iwanyu byora wakuze mu buzima bworoshye ukubangukiye cyangwa se hari ubugoye wagiye ukuriramo? Ntago navuga ngo bwari bugoye cyane ariko nanone nta nubwo bwari bworoshye kubera ko urumva twari dusigaranye na mama wenyine tutari kumwe n'umubyeyi wacu papa. Ariko mama urumva gufata inshingano zo kwishyurira abana hafi barindwi batandatu twari dufite n'abandi bana turi kurera bo muri famiye twari bo bana benshi pe mu rugo hari n'abandi twari dufite batari abo muri famiye wenda ariko akunda ubona umwana akagukunda ati ndumva nshaka kuba iwanyu akaba yaza akahaba abo bana bose rero twari benshi mu rugo rero ntago bwari bworoshye kuko bwari ubuzima bw'umuntu w'umumama wenyine arera abo bana bose kandi ari ngombwa ko abo bana biga bambara babaho rero nanjye nakuze muri ubwo buzima bugoye ariko Imana ikadufasha cyane ko hari harimo nuko nagiriwe n'amahirwe wenda nari mfite abanyunganira Farije ikajya yunganiraho mama ariko urumva ntago bwari bworoshye ntago bwari bworoshye ariko twarakuze twabaye aba mama bo nta nubwo ubuzima buriya bujya bworoha sinzi n'uwavuga ngo buroroshye uko byagenda uko ariko kose icyiciro cyose waba urimo hari aho bworoha hari n'aho bukomera uko byagenda kose. Ati ikigero cyose wabaho cyangwa icyiciro waba urimo aho bugera twebwe nyine kubera ko tuba tukiri abakene umuntu aba yumva abonye amafaranga y'abantu ubuzima bwakora ariko iyo uganiye n'umuntu arakubwira ngo asigaho ahantu hose mbona n'ufite amafaranga uyu munsi hari n'ikindi aba ashaka ashobora uyu munsi kuba afite amafaranga ariko adafite imodoka ugahita atangira gutekereza uburyo ashobora kubona imodoka. Rero muri bwa buzima bwo gushaka ya modoka burakomera uko byagenda uko ariko kose. Rero ntago buba bworoshye ariko nanone hariho abagira ubukakaye cyane hari abanyuze mu buzima bukomeye pe burenze ubwanjye cyane kuri nta n'aho bihuriye. Rero njye ndashima Imana ko yemeye ko mba muri urwo ruhande. Zisa n'umuntu ubaye mu rugo wabwiye uti ijuru ryanjye rito ndimo hari igihe biba ngombwa nyine ko hazamo n'ibyo mu isi nk'icyanya bicoca n'umugabo wanjye. Ushobora kugira inama abakobwa badukurikiye ku mahitamo yo gushaka bavuga ati amahitamo meza n'aya yo gushaka ku buryo nubwo wahura n'ibyo bibazo ariko warahisemo utya hari aho bikorohera bitewe n'amahitamo wahisemo. Njyewe rero inama nagira abakobwa cyane wenda ntago babyumva wenda nkanjye harimo abatabyumva kimwe n'uko njye mbyumva ariko inama mbona nabagira ni uko
mbere na mbere basenga basenga bakabanza gusenga ukabanza ugarusengera mbere yuko narujyamo ukabanza ugasenga ukabwira Imana ukabwira Imana akaba ari guhitiramo wowe ntiwihitiremo wowe kubgawe kuko ushobora kwihitiramo kwihitiramo nabi ariko iyo ari Imana yaguhitiyemo ngiye mbona byoroha kuko ikintu cyose Imana ishyigikiye iragikomeza uko byagenda uko ariko kose naho Satani yahaguruka akatera urwo rugo nkuko nabikubwiye ngo nijuru rito ariko rijya rinyuramo n'ibindi uko byagenda uko ariko kose iyo Imana igushyigikiye ibyo bintu biraza muri rwa rugo rwawe ariko bika Imana irabyoroshya bishobora kudashiraho neza ariko Imana irabyoroshya rero abakobwa bagiye bari mu cyiciro cyo kuba bashaka abagabo bajye basenga Imana babwira Imana Mana ndashaka kubaka urugo mbere yuko ngiye ubwanjye ngera muri rwa rugo banza urunyubakire mbere ubanza urunyubakire uzamo umuntu bakobwa hafi ya bose bagira detaye bajya bagendera iyo bagiye gushaka abagabo uko byagenda uko ariko kose aravuga njye nkeneye umugabo umeze gutya na gutya kandi koko nibyo nanone ntago wavuga ngo uzaza uwo ari we wese oya ubugomba kugira uwo wiyumvaho wikurikije wowe ubwawe ariko jya ubanza usengera uwo muntu mbere yuko mubonana uvuge ndashaka umugabo umeze gutya na gutya ariko Mana ndamukweretse ahari hose uzanshyigikire njyewe nawe mu rugo rwacu riri ibyo ngibyo amaze kubikora Imana nayo iguhitiramo akurikije ibyawe wifuzaga yego hari n'igihe yaza n'ibitandukanye n'ibyo wifuzaga kuko yireba ibirenze ibyo twebwe tubona n'ibyo twibwira iyo rero ishobora kureba igasanga washakaga umuremure kandi wenda umuremure ntibizakunda ikazana umugufi yego karakaruka babara ukagira gutariki ya ruwawe n'ibirenge uko byagenda uko ariko kose rero nta kindi nababwira usibye gusenga Imana akaba ari bahitira kandi nabo bakajya ukajya utekereza utese ko nshaka umugabo wenda witonda cyangwa usenga se nge nditonda cyangwa se nge ndasenga ibyo nsenga se koko bindimo muri ngewe cyangwa ni ikigare gusa ibyo rero nibyo bigira abakobwa benshi ugasanga nyine hari ibyo ureba imbere hari ibyo ureba imbere kandi ntubirebe wikurikije wowe ubwawe yaba rero twamenyaga kujya tubanza tukirora tukabona gutekereza abandi inyuma ukabanza ukavuga uti nge ndashaka umugabo utuje umeze gukena gutya ariko wowe ugasanga uri hejuru cyane nawe rero iga guca bugufi kugira ngo Imana izaguhe umugabo uciye bugufi ndumva nta kindi ari cyo namubwira ubu ngubu byabaye ibindi bindi kuva aho social media zaziye ugasanga umugore waje kuri social media benshi nimwe mukunda kuza ati umugabo wanjye bla bla byagenza bityo njye mbibona abantu batuzanira ibibazo byabo kuri social media kuko twe turabyakira kane njye mbibona rikananira ubwo rikantera ubwo bakoko sinjya mu biganiro byinshi njya ndeba maze igihe pe mbireba ndeba ibiganiro ndeba njya nkurikirana amacano menshi nkabona nyine ukuntu abagore baje kubivugaho ariko sindabona cyane iri kwerekana ko ko wenda ya urwo rugo ariho rwubakiwe biragoye kubona urugo rwatangiriye kuri cyano runaka ngo ubone umusore yajeho yatereteyeho umukobwa babyuzurijaho bagiye no kubana wenda ngo bitubwire ngo nibajye no gutandukana n'abantu bazaza hahandi ku mugaragaro bavuga ati dore bya bintu byacu twari twubakiye hano binasenyukiya rero iki gihe kintera ubwoba n'ukuntu tubitangira ari byacu twebwe ubwacu bwite hanyuma finally tukabona bije gusenyukira hano ku Karubanda biba biteye ubwoba biteye ubwoba ariko nanone sinzi wenda niyo mahitamo baba bafite wenda kuza kubivuga hanze ariko nanubwo ari byiza ntabwo ari byiza sineyibuye ababikora baba bafite impamvu zabo bwite burana nawe wenda ubimubaje yakumva hako sinahamya ko ari byo mamya ko aricyo gisubizo kuko niyo baje kubibabwira ntago nzi nimba mwe muhitamo babonera igisubizo abantu babagira inama
ahuraho n'abantu benshi bakamugira inama rero kumugira inama ni byiza ariko ajya nagaruka tubwire ko inama bamugiriye yazikurikije kuko hari impuzo akavuga ukuntu rwe rwasenyutse n'ibiki byose byose akabishyira hariya abo bantu koko ni byiza baranakoze Imana ibaho umugisha bamugira inama kandi akeka ko muri izo nama zose abarimo n'inama zunguka zigira ikintu zimumarira ajya agaruka tubwira ati kuri social media runaka narindi kuri YouTube runaka rero abantu bangiriye inama kandi inama narazikurikije dore cyavuyemo nabyo byaba ari byiza kuruta nuko byabaye dangera social media zatwikuruye utuntu twinshi ziteye ubwoba namwe abanyamakuru ntimutworohera murayahiga koko neza mbona ngwarungwara umusore ejo bundi wagiye mu rusengero agiye gutura abazamara gutya aturaga prudence ariko uriya musore wenda nuko byamubayeho ari mu rusengero ariko rero urumva agendana uburinzi bukomeye reka nkubwize ukuri uriya musore kwifata byaramunaniye ntabwo njye namuvera ikosa ryajemo yaragatuye nyine mu rusengero ubwo nyine ni kwa kundi satani aba ashaka kugushyira ku karubanda ariko mu by'ukuri kwifata byaramunaniye ariko wasangana n'akazanye agashyimbira imana ati mana uko nshyize puridasa atari ko nzongera kuyikoresha sinzanye no kuyikenera unyize rwose uriya musore niwe ufite wenyine kutubwira ikintu cyatumye atura agakingirizo niwe wenyine waduka uri kwa kariya agakingirizo naho abandi kubijajinga nta kintu byamara uriya niwe wenyine ufite amakuru y'ukuri kuri kariya agakingirizo gusa imana izamufashe namusabira ko imana imukize biragoye wowe ibyo urubyiruko rw'ubona byoroshye tworoheye birakomeye urubyiruko mufite ibibazo bikomeye ariko ntabwo ari mu rubyiruko gusa ni hose pe ntabwo ari urubyiruko gusa ego mwebwe ibyanyu bigaragara cyane kubera ko urebye nk'abantu baba bubatse ngo aba bameze nka gutyo cyangwa bafite niba ibyo bibazo iyo wubatse urugo bijya hanze vuba niko nabivuga ariko kandi urumva ibigiye hanze ku muntu wubatse urugo ntabwo biba bimeze nk'uw'urubyiruko urubyiruko rero mwebwe kuko ntacyo muba muri kwikanga tubibona cyane birenze rero Imana ifasha urubyiruko kandi Imana inafashe ingo cyane kuko ingo ziri gusenyuka biteye ubwoba Imana rero izihagarareho cyane umuntu yari ejo bundi yari kumbwira ndamubwira nti njyewe rero arambwira ngo ariko se ubu ngubu ngo wumva uzabona umugore ari njye abaza nyine ndamubwira nti kubera iki se ngo yewe ngo ntacyo ndi umusore ndi nkawe tubona agahishamo kudashaka ndamubwira ati se kubera iki ko mbona bambaye impeta ko mbona nta ribi kubera iki atabwo usenga yaranwaye kuri mutatu usenga ntagutura hasi kubera ibibazo byo mu rugo uwo muntu rero yaguteye ubwoba atahubwo usenga ntakubirindura ndamubwira ni njye nemera ko ibyiza n'ibi bibaho ntabwo ibyo ari byo byanjye kuko njye sindi wowe kandi buriya ibyo namubwira ujye umubwira uti reka nanjye mbanze ngereyo ndebe wasanga we byaranze ariko njye byakunda kuko harimo abananiwe hari n'abagikomeje ntago umuntu umwe nimba byanze ntago bose byanze hari aho biba byanze ariko hari n'aho biba biri gukunda hari ingo nyinshi pe zibanye neza cyane zibanye neza pe zibanye neza hahandi umugore akubwira ati ndaryohewe cyangwa n'umugabo akakubwira ati ndaryohewe wese ntiwabivuga nanjye nabivuga rero umwe kuba yananiwe ntakaguca intege kuko natwe twakuze hari abo baca intege bari bahari babikubwira waba kwa kundi ushobora kugisha umuntu inama wenda ukaba wamubwira ute se ko mfite sheri akaba ari kumbwira ngo tubane byemere wenda mbese ibyo bintu ukabitekereza urumva nkanjye nagombaga kubibaza kubera ko yego nubwo numvaga ko ngiye kugera ku nzozi zanjye ariko nagombaga kwegera n'abantu bakuru nkababaza nkanamubereka nkababwira dore uyu muntu arashaka ko tubana ese mbyemere urumva rero muri abo bantu bose ubwiye hazamo abaguca intege bakakubwira toya pe
byihorera ibi bintu wibyishoramo uwo rero biba bigaragara ko hari ahantu afite intege nke cyane uwo rero we wenda yacitse intege hari rero ari kukubuza gukora ibintu byamunaniye kandi wenda wowe wari bubishobore uwo ngo rero ntakaguca intege hari undi uza akakubwira atumva mubwire njyewe nagiyemo rukomeye ariko na n'ubu ndacyaruhagazemo genda ujyeyo n'ibigucanga uzaveyo ariko n'ibitanagucanga uryoherwa ubundi dukeneye abo bantu rero badukomeza naho kuvuga ibyakunaniye bishobora kukunanira wowe ko nge ntibinaniye kuki abagiti waruvuze ngo uzajye n'ibigucanga ukomeze n'ibitagucanga ugumeyo n'ibigucanga uveyo kuki abagiti ngo numva divorce wayemera wayishyigikira rero kuri divorce njyewe biragoye buri muntu ayumva ukwe n'undakaye mbe nyine hara ntago navuga ngo nta sinakubwira ngo ikira divorce hari abantu bayikora nkabona nyine yabaye tu banakiriye ko byabaye njyewe rero ku giti cyanjye ndayemera ko yabaho yabaho kubera ko pe hari ibinanirana yego hari ibinanirana hahandi ushobora kuvuga uti ibi ngibi biranze ariko byibura nibinanirane wagerageje uce mu nzira izo arizo zose ariko biri bukunde nubona biri kwanga buriya hari ibyo ubona ukabona birimo birerekeza ku rupfu hari abicana hano hanze rero aho kugira ngo byerekere mu rupfu aho nabyemera byakakubwira ati urugo rwanjye nabonaga rurikwerekeza ku rupfu umuntu akavuga ati pe naramubonaga yafashe umuhoro agiye kuntema aho ngaho urumva biba byageze ahandi hantu kure usibye no kuvuga ngo ni divorce n'undi muntu mugenzi wawe atari umugabo wawe mwaba mubana mukabana muri ubwo buryo wabihagarika wahagarika uwo mubano rero nanjye n'ubwo buryo nshobora kuyemera ako hari niba nkabona nta ntabwo ariyo yari ngombwa nk'iyihe yaba ukavuga ngo iyi ntabwo yari ngombwa baho hari ingo nyinshi ujya kumva umuntu arakubwiye ati njyewe nabonaga atankunda mfata umwanzuro wo kwigendera ese niba aragiye mu rugo agiye gukundwa akabura urukundo ku cyumba k'iyo divorce atari ngombwa we umuntu agiye mu rugo agiye aravuze ngo njyewe wenda hari nk'umuntu ukura yifitiye ibikomere by'uko yabuze umuryango ntasagira nta nyina agira wenda ntazi inkomoko ye aravuga ngo umugabo mbonye arambera papa mbere mama mbere muvandimwe wanjye byagera akabibura kuki utumva ubwo buryo bwe yasabyemo divorce rero uriya muntu mbere yo kumutakaza ukanagenda jya ubanza umenye nimba uwo muntu ubundi yari afite ubushobozi bwo kukubera papa hari igihe ushobora gutekereza ngo umuntu azambera papa azambera shangazi kandi mu by'ukuri uwo muntu wasanga nawe afite igikomere nk'icyawe cyakwangiye ubuzi iyo ntemera umuntu mubyaranye nka kane akaba divorce ati umugabo wanjye cyangwa umugore wanjye ntashoboye mu buriri kandi mubyaranye kane ariko ziriho se nazo ziriho ziriho nazo ziriho ariko izo nazo ziba zinatangaje wibaza ubwambere se ko babyaye kabiri bakabyara ubundi mu buriri bwadashoboye wenda babyaye pari uzaza bane bose baragera yego nakomeza rero nkajya ntegereza n'ubundi uhazabi k'iyo mpanuka izajya ibaho tukabyara ntakundi ariko ntago numva ko byagira naho rero umuntu ushaka urukundo ni byiza kandi abagore dukunda nyine gukundwa turi abantu ngira ngo nicyo twanaremewe kwa ngira ngo imana yaturemeye ngo dukundwe pe kuko umugore wese ahava akagera aba yumva umugabo yamukunda kandi namwe mutegetswe kudukunda ariko nawe witegereza gukundwa kandi utagandutse nidushaka tureke kuvuga gukunda k'umugore tuvuge kugandoka kuki ushaka ko bagukunda utagandutse nako rero nakubwiye ngo iyo divorce izamo akantu ngo ntiyankundaga ubundi buri inyuma ya ntiyankundaga hariyo ibintu byinshi cyane nagira umuntu wese inama ngo banze ucukumbure urebe niba atari wowe uri gutuma udakundwa yego
ni gute umuntu yatuma adakundwa ku giti cye se sabara kandi nawe maze kumbwira ngo nibo tagandukaga ngo si cyo si kimwe uvuze kandi gikubiyemo byinshi gikubiyemo ibintu byinshi rero tuba dusabwa kubanza tugacekinga neza nimba natwe turi shyashya niko mu kinyarwanda babivuga tukabanza tukamenya nimba twebwe twari twujuje urwo rukundo hanyuma ukanegera uwo mwubakanye ukamubaza impamvu atagukunda nawe ashobora kukubwira ibikomere bye ugasanga ngo akeneye gukundwa cyane kuruta uko we wabishakaga rero buriya niyo mpamvu communication hagati y'abantu bashakanye iba nziza ni ngombwa kugira ngo umenye umuntu muri kumwe se ubundi ninde ninde mbana nawe akeneye iki akeneye iki cyangwa yabuze iki uzwa hari igihe ubana n'umuntu imyaka 5-6 ariko utamuzi iyi hari ukuntu wenda ashaka kukuganira ariko atarakumenekera ubuzima bwe bwose atarakubwira ngo mu bwana nari meze gutya nabayeho gutya nakuze gutya nabonye ababyeyi cyangwa ntabo nigeze mbona hanyuma ugasanga wowe kubera ko mwakubitanye gutya papa murakundanye muribaniye ntaguzi inyuma ye uko hameze kandi wenda we ni igikomere abana ku mutima ahubwo yahaye intebe yicarana nacyo aravuga ati tu nzabaho ubu buzima none ngize imana mbonye umugore reka mere nk'umuntu byirengagije ariko kukantu kajya kagaruka kakamushoka isaha n'isaha akaba yagira rero icyo gikomere kigatuma ajya aheranwa n'ayo mateka ariko iyo muganiriye ukaba wamubaza ubundi mukabwizanya ukuri ukamubwira uti siko nakuze gutya na gutya arakubohokera ukabimubwira ngiye nakuze gutya nakuze ndi umwana umeze gutya na gutya iwacu bari gutya byose ukabimubwira arakubohokera akajya namenya intege nke zawe kubera kuba wamwibwiye nawe yakwibwiye rero bituma mwese mumenyana ukajya umenya ngo umuntu nshakaho urukundo rurenze nawe ntabwo wigeze abona ahubwo reka tuze turuforume hagati yacu babiri twikundanire tu umwe aruhundi n'undi aruhundi kugira ngo twese twuzuzanye ariko urabona umugabo n'umugore akenshi uganira n'umuntu avuga ati gushaka k'umugore ntabwo bikuweho ko azateretwa kuba nyine umuntu yaba umugore cyane rwose kandi yarashatse n'usaba abagore bafite abagabo ntibateretwa birashoboka kubera ko hari n'abagabo hano hanze nyine bashaka kumubona akabona haramukunze batitaye ko ari umugore ese wowe wangana gutya nta bandi bagabo bagutere turetse umugabo wawe agomba kugutereta agahozaho umugabo wanjye ntabwo ari ugutereta ubu ngubu nuko ibiri ngombwa ibyambwira nyine ni ngombwa akagomba kubimbwira kuko ni uwanjye n'umugabo wanjye rero bariya niyo babimbwiye ubwo baba bavuze n'ibitari ngombwa kuri njyewe ariko icyo nashaka kuvuga ni uko bitabura icyo nashaka kuvuga rero nkubaza icyo biterwa n'iki kuba umugabo yubatse cyangwa umugore yubatse yabona umugabo w'undi atambutse cyangwa umugore w'undi atambutse ati ndagukunda naragukunze urwo rukundo rwita ko ruganisha tabiterwa n'iki kukunda umuntu ufite uwo babanye cyase babana ugafata nk'umwanzuro wo kumubwira ngo ndagukunda ngira ngo biterwa no kutanyurwa tanyurwa ashobora kuba afite urugo reka atanyuzwe narwo wenda se ni bya bindi nakubwiraga ngo hari igihe dukenera gukundwa cyane kandi wenda uwo turi kubishakaho we atarakunzwe cyangwa nawe ataruzi cyangwa nawe arukeneye kandi n'urumuya ahubwo ukarumukeneraho hari igihe rero uwo mugabo yaba atanyuzwe n'urugo arimo wenda reka abe ariko mbivuga yakubona akisetingamo ko ibyo akeneye bikurimo kuko nta n'ubwo wenda muba mwabivuganye kuko sinyeka ko akubona gutya gusa ugenda akavuga turiya mugore ni mwiza namubwira ibyo numva nshaka ahubwo we yisetingamo ko icyo yabuze iwe agiye kukikubonamo ni irari baba bagize kuko ntabwo ndi kwiyumvisha umugore ufite urugo cyangwa umugabo ufite urugo kunkunda ukankunda ukageza ku rwego wumva nkunze nyine byatari ni irari mwese biba bizatugeza ku ki simba nzakubyarira simba nzagushaka ngo tubane simba nzagira gutya ni irari ngo uzamubyara ntuzi ko muri ino minsi ngo barimo barahabyarira
Ubwo ngabo urumva ukuntu rwabo barufite ishingiro. Eh, ukaba ufite abana nka batanu, batatu rwose atari abo mu bana. Ariko ibyo bintu ntabwo biba ari byiza. Eh? Ntabwo biba ari byiza biba biri kwica uburenganzira bw'abana, kuko babana ntabwo mpamya ko iyo babyaye gutyo utinyuka kubabwira ngo so nuriya kandi bafite undi bari kumwe. Ntabwo bababwira ntabwo bishoboka. Urumva rero urimo kubicira ubuzima. Umwana ukuriye muri ubwo buzima akura nabi. Akura nabi, ashobora no gukura azi ngo uyu ni papa, yamara kuba mukuru ugasanga urimo uramwereka undi se. Ntabwo rero uba umugiriye neza, uba umuhemukiye. Rero abantu bafite iryo roho Imana ibasanga iribakize. Abayisenge bayisenge Imana isanga uyishaka. Yego. Rebeka dusoreze ahangaha ariko dusoza n'ubundi ngira ngo ushobora kwibutsa abantu aho bakura ibihangano byawe, nashyira link ahangaha ugukenera, bakenera kugutera inkunga rwose arakubonera ahangaha. Shaba yinere pe, ndabakunda barabizi kandi nabo barankunda ndabizi. Rero naba yaba ari iy'amasengesho, iy'ibitekerezo, iy'amafaranga, reka tujye tubivuga cyane. Byose ndabikeneye. Rero abakunzi banjye bajye kuri Isabelle Jiri barasangaho indirimbo zanjye kandi bakomeze bansengere cyane. Yego. Urumva nubwo muri ibyo ngibyo byose nyine ndacyafite ikibazo cy'uko ntarakira. Ntarakira iyo mpanuka, ibikomere by'iyo mpanuka, ariko niringiye ko Imana izabigenza neza. Kandi nubahigejeje ikora ndayishima. Rero banshyigikire, bansengere, bampamagare, bamvugishe, bantere inkunga, igishoboka cyose bagikore kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere. Kandi banakomeze basenge kino kiganiro twakoraga, tubwira abakobwa n'abagore nyine bakomeze basengere. Basenge cyane. Mbese usigaye ubona umukobwa w'ubu ukabona umubyeyi ukabona ntiwabatandukanye. Neza mbona abantu bavuga ngo umukobwa cyangwa umugore w'ubu bose kwambara imyenda y'imbere ngo ntibakibikoze. Ubwo ariwe. Biriya ni amahano yateye. Barabivuga rero kuba turi abasore tukabyumva gutyo, ntabwo tuba tubizi. Yewe nanjye ko mubyumva niko mbyumva ariko. Ni amahano ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Umumama akwiye kwambara nk'umumama. Maze umuntu wagiye mu muhanda nta kariso yambaye. Ni ikibazo icyo ngicyo gikomeye. Uwo muntu ariko aba afite ikibazo. Ikimeze nka gitugu. Umuntu aba afite ikibazo gikomeye. Ntabwo nzi uburyo nagisobanura, ariko umumama buriya ni icyubahiro gikomeye. Kuba witwa mama w'umuntu, kuba warabyaye ukitwa mama w'umuntu. Ukwiye, hari icyiciro uba waravuyemo, hari n'icyo uba ugezemo. Ukwiye kubaha aho hantu uri nawe ubwawe, kandi utiretse ukiyubaha. Rero abantu nyine ni uko biragoye, kuko turi mu isi igomba kubamo ibyo bintu byose, ariko abantu babikora gutyo ntabwo biba ari byiza. Usibye ko buri muntu agira igihe cye, buriya naho hari igihe kizagira bakabivaho bakumva ko icyo ngicyo ari cyo cyari gikwiriye. Ariko uko ntekereza mama w'umuntu yakabaye mama w'umuntu cyane, kumva ko icyo cyubahiro nawe ubwawe ugifiringa, kuba uri mama w'umuntu, wambaye neza, urikwije, uburyo umuntu wese akubona akavuga uyu muntu yambaye neza. Kandi ibyo biba biryoshye kurutaho, kuruta uko umuntu wese yakubona akikanga akavuga uriya muntu yambaye gute. Iyo wambaye neza pe, nawe ubwawe niyo ugenda urabyumva ko wambaye neza. Kandi ubwo nawe wambaye gutya, wambaye neza, nawe agenda abyumva. Birashoboka, buriya ntabwo ndabona ukuntu mpura n'uwo muntu. Njye duhuye twaganira nkamubaza nimba ari byiza, nawe yansobanurira ibyiza byabyo, wasanga nanamwumva. Cyangwa akava mu rugo akagenda bati mu nzira bambwira ko nta mabuno mfite akagura ikibuno. Nsigaye ngenda bambaguza ikibuno bamba. Ubu nacyo kirahari. Ubu nacyo kirahari icyo bambara. Ntabwo ndabona umuntu ucyambaye. Nawe mubonye namubaza nimba icyo ngicyo cyo yambara akanakivanamo suko. Buriya kiba ari cyiza. Ahubwo nagerageza gukora ibintu biri bushoboke ko icyanjye cyiza. Nimba ari siporo nayikora mpaka.
Niba ari ibyo njya nabyo nabishaka nabirya cya kibuno kikaza ariko si impamya ko icyo nambara nkagikuramo se nta kintu cyaba kimaze hari uwambo nakayankunda kubera nacyambaye rwose nkikuyemo si ikibazo gikomeye ndamutse nkikuyemo birashoboka ko cyaba ikibazo cyaba ari ikibazo rero nakora ibisabwa byose kugira ngo ngire icyanjye cyanjye bwite atari kuvuga ngo ndacyambaye ejo ndi bukikuremo nta kintu numva cyaba kimaze ariko wenda wasanga bagifata nk'uko twambara indi myenda yose isanzwe ntawamenya birakoze cyane Imana iguhe umugisha ni ukuri namwe mbasabiye umugisha mwinshi Imana ibahe umugisha mwinshi cyane yego murakoze